bimaje kumera gutyo, maje kumukubita fakture yose, ibintu byose maje kubibara na za lyrics zose namukoreye, nayo majoro yewe narayabaze, mbese na kana kamwe nigeze nsiga inyuma nzi twakoranye ndabibara bihwana na miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu. Yabimubwiye ati nabaze biri kugwa muraya. Hano ubwo ari make, amezi atandatu ukorera umuntu miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu. Amezi atandatu ararenga. Hafi umwaka. Hafi umwaka. Umwaka ukishyuza umuntu miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu mu mwaka wose. Urumva aranseka cyane. Avuga ati wacyana we. Ntanga ari uko banshakiraho amafaranga, urabona waraje kunyiriraho. Yambwiye nabi kabisa, yambwiye nabi, numva nanjye ndashengutse mu mutima. Yambwiye nabi, ikintu cyambabaje kurenza ibindi ijambo yarengejeho nyuma. Yego. Arambwira ngo gusa nangwe yampinduye umugome ku bantu bose kuri we. Yego. Kuba umugome kuri we apana ku bantu bose, abantu bose, abantu basanzwe banzi barabizi ko nari biryanye na n'ingeso mbi ngira abanzi baranzi, kereka batanzi nibo wenda mushobora kuvuga, ndabizi kandi abenshi muri buze kunuka, ariko ntari bi. Yes, ladies and gentlemen, reka nangire mbaye ikaze, mbahereza ikaze kuri Sana TV show, aho muri hose, ndavuga iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, tutibagiwe n'intara ya gatandatu ariyo ya diaspora. Mumeze neza, nizere ko muri tayari, kandi nizere yuko ibintu biri kugenda fresh, kandi aho bitagenda neza, ejo cyana ayandi. Hanyuma twagarutse kuri Sana TV show nk'ibisanzwe, mu bambere murabizi saga zimaze iminsi ziba hirya no hino, z'umuntu bita yago zo kubura cano, nyuma y'ibura rya cano cano iragaruka, baza kuvuga ati hari umuntu wibye cano ya yago, inzego z'umutekano ziramukurikirana. Twanyarutse kabisa, dukora iyo bwabaga tujya kubarebera umuntu bivuga ko yibye cano yago, kugira ngo aduhe amakuru yimbitse ku mubano wa yago. Ese cano ya yago byagenze bite, niki cyamuteye kuyiba, ese urugendo rwose rwe na yago kugezaho agiye gereza, kugeza avuye gereza, twamubazaniye kugira ngo atubwire byinshi kabisa bitandukanye. Nizere ko rero wakoze subscribe, ugiye kubana natwe, kandi tukwibutsa gukora share na comment kugira ngo tubone inyunganizi zanyu muri iki kiganiro, kugira ibintu bigende bigenda neza. Reka nangire ikaze, nkuhaye ikaze musore. Murakoze kunyakira kuri Sana TV show. Watangira wibwira abakunzi ba Sana TV show bakwita nde? Okay. Amazina yanjye nitwa Ndangwa R, amazina niswe n'ababyeyi Ndangwa R, ariko akazina k'agaserno nitwa Alibizo. Alibizo, yes. Yego. Alibizo, tuguhaye ikaze rero, turakwakiriye, ni ukuri kw'Imana. Ahanga kuri Sana TV show ni umuryango mugari, kandi wumve yuko rwose wisanga. Hanyuma turashaka utuvire mu muzi ikibazo cyawe na yaguhere mu mizi, witonde rwose, utuganirize ibintu byose inkuru ku nkuru, ntugire ubwoba, ntugire ikibazo, utuko abantu bose baribaze se ewancano ya yago yagiye ite, byagenze bite, niwanga ugiye kutuganiriza muri ubwo buryo, kugira ngo noneho tubashe kugendana neza ku murongo kabisa, siko bimeze? Yego. Murakoze. Mbere na mbere, reka mbanze ntuhuza abantu mwese mukurikirana Sana TV show. Imana ibahe umugisha. Njyewe impamvu nje hano, nje kugira ngo mbohoke, umutima wanjye ubohoke, numve ko nababariwe. Nayo mpamvu mbere yuko nangira ibyo nsobanura, reka nangire nsaba imbabazi. Yego.
reka nangire nsabe imbabazi inajeho bari bose kabisa barakumva baguteze yombi sinzi uburyo nabivugamo cyangwa sinzi uburyo nabikoramo gusa sinzi ikintu numva nakora gibura mwumve ko imbabazi ndi gusaba zimvuye ku mutima yego aba big energy abakunzi ba Yago TV show abakurikira Yago TV show ndabinginze ndabasabye ndatakambye mbakorera iki mwumve ko nsabye imbabazi z'ibintu nakoze mbasabye imbabazi z'ibintu nakoze pe yego zicyana koze yego ntango nyihakana yego situkuna bivuga ndumva bindenze yego je mbasabye mbabazi byango muna byemere abakunzi TV show mwinsa ho muri jewe ari ndapfukamye ndapfukamye yo mbasabye mbabazi n'ukuri ku Imana bakubabarire pe ibintu nakoze ntangara ibyo nakoze icyaha nakoze icyaha ego nakoze icyaha niyo mpamvu ufashe uyu mwanya ndapfukama yego nsabye imbabazi aba big energy cyo ni icya mbere nsabye imbabazi buri muntu wese uzi ko akurikirana na Yago TV show buri mukunzi wese wa Yago TV show musabye imbabazi na Yago ubwe na Yago nawe musabye imbabazi nsabye imbabazi kandi Imana ibakoreremo mu mimbabazi yo murakoze ehana muri bibiliya rero handitswe ngo usabye imbabazi azazihabwa n'ukuri ku Imana nanjye kuri side yanjye aba big energy baraza kuza kutubwira ndetse na yagubwe araza kutubwira gusa imbabazi rwose usabye ndakwizeza ko ziri bugere ku bantu bose ndetse cyane cyane by'umwihariko abakunzi ba Sana TV show aba big energy abakunzi ba Yago muri rusange nizere uko imbabazi usabye zibagezeho baraza kutubwira ahubwo niba bakubabariye sibyo ego baraza kutubwira niba bakubabariye hanyuma rero reka tuve imuzi tuguha umwanya uhagije utubwire ibintu byatangiye gute we na Yago mwahuye mute mwakoranye mute byagenze gute dusobanurire uvuye imuzi ni muzingo kugira ngo abantu bumve ikibazo cyanyano cyavuye ndetse baze no kumva n'impamvu bagomba kuguha nizo mbabazi muri make yatwagiye umwanya nuwawe rero ko ni ibintu byagenze nango buriya ubuzima umuntu acamo ga buri munsi munsi kundi ugiye kubukinamo filime cyangwa se ugiye kubwandika bari burebure ni wabona igitabo wandikamo ubuzima umuntu acamo bwa buri munsi cyangwa se nango wabona hano bwandika ko ni birebire nayo mpamvu nanye ndi buvuge mbicamo nango ndi buvuge detail akantu ku kandi ndacamo iby'ingenzi ko nyine twamaranye n'igihe kirekire umva nango ajya kuvuga akantu ku kandi nango twakwicara bukira bugacya bukonja bukira bugacya tukivuga inkuru ijya gutangira yego yakumenyana na Yago nge nari nsanzwe muzi of course nk'umuntu wari popular yego nge watanze yego gusa ndumufana we nkunda ibiganiro akora kundaga kubireba hagataho jewe na Yago twahujwe n'urubuga Instagram Facebook urubuga rwa TikTok TikTok yes yego nge nahujwe nawe n'urubuga rwa TikTok ibyo bintu bya TikTok nango ndi buvugeho cyane gusa n'urubuga nari mfite na phones yego ubwo mwahuje kumwandikira yego bimusobanurira nyine kuntu na phones urubuga what ruri mu mazina ya Yago TV show nabashyiraho utuntu twa Yago
Birumvikana ubwo wahujwe na Yago wa creatinze account yawe wita Yago TV show ukaje ushyira utuntu twa Yago ibyo bintu biza kubahuza yego ngiye gukomeza tumenyana gutyo nyine yego mukumenyana gutyo rugendo rurakomeza igeraho duhan contact tukaje tuvugana kuri WhatsApp kajya mbwira ati wowe komeza ukoresha urwo rubuga ngiye nango ndi umuntu wa social media ibyuta utuntu nari biruzamuka yego tukomeze dukorana gutyo ariko ngera ndanamubwiye ati man nge mfite talent mfite gukora ibintu by'ama video ewa ndi mu video editor ndi mu videographer n'ukuri wazanyihera akazi niki mu kiganiro miruka gukora nashize kuri channel yanjye Alibizo narabisobanuye ukuntu nagiye kumureba hari yakoreraga mu Kiyovu yego bita rafyo kurirura harya hari yakoreraga mu Kiyovu yahi bahita ngukira yakundaga no kuvuga cyane ntago nzahantu yago yakoreraga ako nacyo mwahuriye aho yakoreraga ibiganiro bya gutisho mbere yuko njya kumuranya twa dusa tuvugana na tuvugana njya kumureba yee ndamusaba kanya gatongo tuganire turaganira mubwira ukuntu nyine ibintu bitameze neza none nanabyaye nyeneye nyine ndi mu bushomeri nyine akazi niki niki iki uwo munsi nibyahita bikunda birarangira gusa amikize arambwira ati genda wewe wicare anytime uzumva nkubwiye yego ndagenda nyine nkajya nikubitira uturaka gutyo ko kwiberaho iyo nari mwe bikanga undi bikemera mu buzima bwa buri munsi nyine abantu murabizi ukuntu bigenda umunsi biba bimeze neza ejo bikamera nabi mu buzima bwa buri munsi uri umukameramani uri umweditor n'ukuntu ibintu bimeze ngendo mu kameramani yego ariko mbere yuko nza muri ibi bintu by'ubukameramani nyirangiza ishuri nase nyakwiga ibintu byo kogosha ariko byo nango nabikoze cyane nyine nabikoraga nk'umuturaka ubundi akazi kawe k'umwuga ni ugukamera uri umukameramani wize n'ubwogoshi nabwo ndabukoramo ariko nagari cyane nagari passion so ndaturakomeza ashami igihe kiragera ni muri cya gihe none yaratangiye kuva mu bintu by'ibiganiro atagikora neza agiye kwinjira mu muziki ayitaye ku muziki cyane ubwo hari akantu dusimbutse yaca no yabahuje bita Yago TV show ari warakoze warayimuhaye cyangwa warayigumanye nangari cyane na account ya yego yego account ya TikTok warayimuhaye nayo namuhaye warayigumanye ngewe wari uyifite n'ubu urayifite na neza ukoresha okay okay umva navuze ko ibyo binari bubivugeho cyane yego hanyuma turakomeza yego atangiye kujya mu bintu by'imiziki cyane yego urumva yaga guhaya akazi yaje guhamagara guha akazi akazi nagara akaguha utwa tugeza uvuga yavuga ati genda isaha n'isaha nzaguhamagara yego igihe nyine cyarageze arahamagara yego ati ngwino cyo genda byibuka kaboro ka mbere namukoreye kara nyine kara ka video ko ku promoting indirimbo ye suwejo ngari suwejo suwejo yari yarasohotse sinibuka iyo ndirimbo nimba ari iyihe gusa ndibuka ko ariko kaboro ka mbere namukoreye agira ngo andebe ese bya bintu namubwiraga byo kweditinga by'ibiki kunkuru du highlight kunkuru du video ko n'inkuru iki yanga ndebe koko nimba mbeze yego cyo giye aka video ka mbere namukoreye ndabyibuka hari we yego na cyo giye yari ari kumwe n'umu director ama video ninde Sigadi oya Iskat ari kumwe na Iskat yego cyo gihenda kaba kubita ka fresh wanafatisha phone kubita ka fresh bitana na kedititingiraho ngaho ewambi abona ni neza kabisa abata ngaha ni sawa aremera ahita guhaka biheraho ngaho dukorana
ariko urumva nyine ukuntu twakoranaga yego na kontra nibyo nangiye kukubaza nakoranaga gute yigeza nyangara yakwemere yaguhaga ukwezi na mushahara na mushahara rifite nikwa kundi volunteer tu bwari ubu volunteer bwari ubu volunteer ariko burimo nisuzuma burimo nisuzuma niko yari ambwiye ati nshaka kugusuzuma murebe yego wat okay narebe turebe ukuntu ukora ewana nkajya urabizi umuntu uzi ko ari mwisuzuma akushyiramo imbaraga kabisa yego nari itanza ngandi tanga ibinda gukora ndavunika urumva nditanga kabisa yego nditanga bishoboka kabisa nkajya mukorera utuboro twa danje udu highlight mwabonye ama highlight nagiye mukorera yego bigeze aho ngaho tutangira gusa nk'abakorana noneho mu bijyanye na Yago TV show icyo gihe namukoreraga ibintu byo byiwe biri personal bijyanye n'imiziki tu video tu highlight yaje muri media tour namufasha duki duki twose yego na editing izo lyrics cyo gihe nango gye na urebye nari meze nk'ukorera Yago Pondat as artist yego hari n'indi side ya Yago TV show urumva akora kuri channel ebyiri nako nako icyo gihe nango nakoraga kuri channel ebyiri urikumvugira ibyo ukoraga kuri Yago Pondat ngewe nasaga nk'ukora kuri Yago Pondat uko nge kinakoraga nayo ma highlight izo lyrics ibyo nakoraga ariko ibintu bya Yago TV show yaragikorana n'umutuzo umutuzo ataragenda yego urumva nyine ibyo nge nago byakurebaga nango byandebaga bigeze aho rero nangira kubyinjiramo umutuzo amaze kugenda umutuzo amaze kugenda haje yewe n'undi mu cameraman ndibuka yuko muribuka yuko yageze kumara igihe nyine yarahagaritse gukora ibiganiro yego agarutse atangira gukora ibiganiro bya street yego bira biganiro nibyo nahereyeho mvuga ati noneho nangiye gukorera Yago TV show nango nyiri gukorera Yago nk'umuhanzi noneho nangiye gukorera Yago TV show bira biganiro niho natangiriye ndabyibuka nango twakoreshaga ira kamera nkingi nini twari dufite GoPro kide abantu babonye ibyo biganiro baranabyumva babivugamo yego kuri street abaza abantu ibibazo za convention hehe narabibonye aho ngaho niho natangiye ikibazo ngiza aho ngaho utarakomeza urumva yakuzanye uri mwisuzuma ukora cyane bigeraho waje ukora kuri Yago Pondat nk'umuhanzi birangiye noneho ugiye kuri Yago TV show bivuze ko uri kugenda umuprovinga ko ibyo bintu bishoboye sibyo noneho utararenga aho ngaho yego igihe ambwira ngo shaka usuzuma ndebe ko twakorana yego nkajya mukorera ibyo bintu byose hari hashize hari haciyemo amezi menshi menshi pe ku buryo iyo burusuzuma umuntu yego ubumajije kubona akazi cyangwa satakazi akazi cyangwa atakazi bigeraho none atanya kunyinjiza muri Yago TV show muri Yago TV show ariko twatangiye dukorana bira biganiro mwabonye yego icyo gihe sinditwa umukozi ndacyari mwisuzuma nta mafaranga cyakoza naraza guko iyo yamamagaraga nagendaga nitegeye nagerayo ngiye gutaha akamitike yego yo gutaha wagendaga witegeye nayo mafaranga yenze mugihe wari uri mwisuzuma yego nyine bigeraho turakorana uramukomvetse ibyo biganiro byose komvetse nka byeditinga nka bishutinga nka bya prodinga yewe nyine nubwo ninjiye muri Yago TV show naka kandi nakoraga na Yago Pondat Yago Pondat nikahagaze byose byarakomeje byose nkajya mbikorera rimwe kuri Yago Pondat nkakoraho kuri Yago TV show nkakoraho byose bikagendera rimwe yego so ubuke na icyo gihe nta na kontara nari mfite yego noneho ngewe uko nari nsigaye mbifata byatangiye nanjye numva ko ari suzuma pe yego kwako hari haciyemo igihe kinini numva noneho mu mutwe wanjye numva iby'isuzuma byararangiye yego nishyiramo ko iby'isuzuma byarangiye noneho twamaje kuba inshuti twa nyine numvaga ko twabaye inshuti
reba nk'ukuntu waba ukorana n'umujama wawe yego nyine muri icuti muvuga ati nta masezerano reba nk'ukuntu abavandimwe ukamwizera ukavuga ati uyu muntu ndamwizeye azajya memba nta mpamvu y'inyandiko ibintu something like that navuga ati buriya azagira nshyirireho umushahara umushahara numva nyine mwize n'uwo dusigaye dukora n'inshuti mu cyizere aguha n'icyizere gihagije nake urumva aguha access kuri channel amaze kugwidura akazi mutuza aragiye na undi muntu ashatse umusimbura avuga ati wowe n'ugiye gukomeza akazi urumva uravuga ati uyu muntu byanga bikunda turi inshuti cyangwa bikunda azajya ngenera umushahara nk'umuntu nyine nawe ushyira agaciro mu bintu ukora yego komeza hanyuma igihe kiragera aba yikojeje ibugande yego mu kwikoza ibugande hari akaboro yafatiye kakavide yafatiye ibugande yego arahantu ari gupafominga akanyohereza kuri WhatsApp arambwira ati kediting editing mita nkamwoherereza noneho yego njewe mba ndamwandikiye yego ndamubwiye ati bro wambabariye ukajya untage kuko izo boro zose nkubwira za ma highlight nakoze nigeza yarazipostingaga kuri Instagram nigeza ntagenge yego boro uzantu yantagenze ya boro nakubwiye nahereyeho iyo meruka ntagenge yambere yambere niyo yonyine nzi antagengamo yego izindi zose yazipostingaga gutyo urumva arambwira ati wanaginze kuko tagi turabizi twese nk'abantu zirafasha zifasha umuntu kumumenyekanisha zakongera akazi mu bundi buryo uri kumva niyo mpamvu wamusabye ati kuri video nkukorera wagiye unaginga yego dukomeze kujya nagenga yego hanyuma icyo gihe nyine amaje kunyoza kabora ari Uganda maje kukeditinga namwoherereje mbone agapostinze na ndagiriho nk'ibisanzwe nk'uko ibindi yajyaga bikora ndamwandikira namwe ati bro wambabariye ukajya ntagenga ko nta wamenye yego nshobora kugukuraho umugisha yego umuntu imbo nagenze njye wakoze ibi nta wamenye nshobora kuhakura n'utundi umukiriya cyangwa se akandi kazi icyo gihe sinzi icyo cyamurakaje yego urumva yanyweje voice note ambwira nabi yego ko ntago untegeka ngo igihe nkutagengira cyangwa se nkorere ibintu yambwiye nabi yambwiye nabi numva nanjye ndashengutse mu mutima yambwiye nabi ikintu cyambabaje kurenza ibindi ijambo yarengejeho nyuma yego arambwira ngo nimba wumva gukorana nanjye byarakurambiye yego uzagende ntango nabura abo nkorana nabo niba wumva gukorana nanjye byarakurambiye uzagende ntago nabura abandi nkorana nabo kandi umaze kumuha video uri kuzira kumubwiye ngo wajye unaginga ese ndeba ntago biba byoroshye ntago biba byoroshye ese ndeba ibintu byose mana igihe cyose tumaranye ibintu byose maje gukora byose nkora nitanze noneho kuko hari harimo n'akantu ko kumukunda urabizi iyo reba nk'umubyeyi iyo akunda ukuntu umubyeyi aba akunda abana yego iyo ari gukora ikintu agikorera umwana yego ari kumukorera ikintu cyiza yego ibaze nyine ukuntu umubyeyi aba ari kugikora noneho harimo na rwa rukundo aba akunda umwana urumva icyo kintu ukuntu agikora ndacyumva kabisa nivuye inyuma nanjye niko nari meze nyine hari harimo akantu ko kumukunda no kuba noneho ndi kumukorera ibintu nitanga wakoreraga akazi k'umuntu ukunda ukunda ibintu akora kandi nawe ushaka gukorera ibintu neza cya nitanga kabisa kandi ntana atamemba byitwa amaze amezi arenga atanu ngo ndacyari ngo mwigeragezwa abakubwiye atyo aka kajambo karambabaje birumvikana me nurumva umuntu uramukoreye buri munsi uritanga amatike yawe uratega gahunda zose yaba ari hanze cyangwa imbere urazikora neza uri gukora kuri Yago Ponda tugakora kuri Yago TV show
urangije umusabye ati wajye unaginga wenda nkabona nakandi kazi nk'umuntu waruza atanaguhemba abakubwiye gutyo. I'm sorry kabisa, so sorry, ihangane, bibaho, bibaho mu buzima, bibaho mu buzima kabisa. Hanyuma dukomeze icyo kintu cyarambabaje. Yego se ma nawe nari mvuze nabi kumubwira ati wambabari ukajya unaginga ko na wamenya nagukuraho umugisha. Kuri side yanjye nk'umuntu utaraguhembaga ukorera akazi kangana gutyo, numvaga ahubwo yarakagombye kujya gutaginga kuri biri video kugira ngo ubone ikiraka n'akazi. Kumakanira n'ubushake bwe, sibyo? Ariko nagukomeza. N'ubushake bwe pe. Kandi koko nk'uko yabivugaga, ni imbuga ze agomba kuzikorera ibyo ashaka. Yego. Nibyo. Ariko njye navuze ati nimba ari ukumakanira, yego. Kitambwiye neza ati hoya. Ko bishoboka urabona gutya na gutya. Yego. Ko atashyize ine yashyiremo nakantu ko kukubaha nk'umuntu umukorera akazi. Atashyizemo ako kantu. Yego. Nyine birankomeretse. Kandi rega nayo nubwo umukorera uri umubyeyi, uri umupapa, uri umuntu mukuru, nawe ufite nyine icyubahiro cyawe nk'umuntu. Si byo se? Nawe ufite icyubahiro nk'umuntu mu buzima. Byarankomerekeje. Yego. Ndikukumva mendi, kukumva kabisa. Ndavuga ati okay. Jena se ni chanda tekereza. Yego. Watu no muniga nzi ko nzamukura bracings. Yego. Wenda ngagira hantu kora urabona mani hatuza abantu benshi bagiye bazamucya kwantu kuko bakorana cyangwa se yego. Ari hafi ye. Yego. Nge nanje niko nabyumvaga. Ariko mbona cha gahunda soka imeze. Yego. Nyine ko ndi kubitekereza we si kwa bitekereza. Ndavuga dokere kanze nirwaneho cyakukuntu nyine njya mbyikorera. Yego. Kuko ndi hafi ye cyakukuntu mbyikorera. Ndabona na gahunda mfiteho. Kabisa. Nibwo nakoza ka mistake. Mbyita ikosa koko kandi koko ni nikosa nakoze. Yego. Natangiye kujya mfata link ya channel yanjye nayishyira muri community ya Yago TV show. Kuba nayifite access. Nkajya nyishyiramo. Aza kubimenye yari yarari bugande. Yego. Araza aza kugaruka. Anagaruka sina nabimenye. Yaragiye kumva numva amvugishe aramamagaye kuri WhatsApp. Yego. Kuri WhatsApp cyane. Numva aramamagaye kuri WhatsApp. Ati nzanira imashini. Yego. Kuko icyo gihe ni imashini nari mfite gusa. Kuko icyo gihe nango twakoreshaga GoPro nango twakoreshaga kamera, urumva ibindi bikoresho ni umutuzo wari ukibifite. Yego. Twakoreshaga GoPro. Kandi GoPro nayo twayitiraga hari akorera kuri Izere. Yego. Yari yabo. Nge nari mfite imashini gusa. Yego. Yarambwiye ati nzanira imashini yanjye. Yarabwiye ati njyewe ndi wa muntu ubudafite amafaranga. Nugwana guciye mu ijambo iryo kosa rimwe nako kantu konyine wamukoreye kukungaga gutaginge bigahita bigeraho ngagahita kubwira ati nzanira ibikoresho byanjye cyangwa wenda n'utundi. Kandi nkubwiye ngo na araka mistake nakoze ntangira kujya mfata kuko nari yaramaje kumbwira gutyo mbona ko type na gahunda mfiteho batereka none nge nihigira inzira iyo kwizamura. Yego. Nibwo natangiye kujya mfata link ya channel yanjye bita Alibizo. Alibizo abantu bajye no kwireba bayisure bakore sub. Yego. Sibyo. Nibwo natangiye kujya nyifata nkayishyira muri community ya Yago TV show. Ibyo bisobanuye ko nyuma yago yo kugwakanira ko bidashoboka kujya gutaginga, wowe wihaye uburenganzira nk'umuntu ufite channel ze kujya postingamo community ya Alibizo. Yego. Cyo ni ikosa na. Urumva ni ikosa. Nibwo ni nyine byagezaho. Ni ikosa rya kabiri. Arahanonganya ambwiye ati community yanjye bayishyura ya naya utuyimenyera. Yego. Kandi kuko nanakoze amakosa nabatesha nibyo koresheje ikintu cy'umuntu. Yego. Nawe bimusabye nibyo musaba imbabazi ihangane nango bizongera. Arakubabarira. Arambabarira. Birarangiye. Birarangiye. Cye kigeze agarutse yavuye i Bugande. Yego. Barahamamagaye ngo nzanire imashini.
ndamubwira ati nta mafaranga y'itike mfite magatike nyizana manje njyewe na mafaranga kwa kundi ngo umuntu ngo niyabura ngo inote y'igihumbi cyangwa bibiri ku mufuka ngabafite aho ngaho pe nshobora kubana nayo afite ariko afite ibyo agenewe njye ndi wa muntu uba ufite amafaranga ariko ntari buyamarane iminota irenze nk'icumi yego ahita agenda ahita agenda kuko mfite umuryango ufite abana ufite umugore n'abana kandi nta kazi ngira uga ngo ninjize umushahara buri kwezi nyine ndo umunyabiraka ubwo nimba nkore icyo gihumbi nimba nkore icyo kibiri kita kigenda uburyo ushaho no gusanga umunsi wose nta ni note ya 500 ufite mu mufuka ayo mfashe agenda yego icyo gihe rero yabimbwiye ntati nta ni cyo cy'icumi mfite yego abati nati cyo mfite nyoneza agatike nyizana yego we nimba yaragize ngo wenda ni kwanga kuyizana abararakaye yego umva ngo ushobora kunzanira imashini yanjye ngo nimba udashaka kuyizana uzayizanira igihe uzashakira ndamubwira ati bro njyewe nanga wari ufite imashini bwoko ki ni imashini yiwe ya HP we wakoreshaga weditinga yari imashini gusa yari imashini nakoreshaga neditinga nka nta prodinga niyo nakoreshaga ahubwo natike mfite mitike nyikuzanira ntabwo ndi kwanga kuzana imashini yawe yego yageze aho arayinyohereza imashini ndayimushyira yego imashini nyimushyiriye imaje kumugera mu biganza ambaza amapaswadi ndayamubwira aracekinga ibintu byose nimba bimeze neza yego sawa ati rero gukorana nawe ntango bigikunze birahagaze ngo amafuti wankoreye rya futi avuga ryo gufata linki nkashyira muri community ngo yanyeretse ikindi kintu ngo ndumva ari n'ikosa rimwe wakoze kuko irya mbere ntabwo ryari ikosa waramusabaga arabyanga ikosa wakoze ni iryo gufata icano yawe ukagishyira muri community umusaba n'imbabazi araziguha ngira ngo birarangiye ubwo nyine ahagarutse arambwira ati oya ngo n'ubundi kuva ngo ku munsi wa mbere ngo numvaga ibyiyumviro yuko bitari kunzamo nyine gukorana nawe ngo ukumbi byari ukugira ngo imana inyereke biriya bikosa uzakora yego amara ati ni ukuri ko nagusabye mbabazi nagira ngo urambabore birarangiye kandi ko nazongera ko nkora akazi neza ko nta n'umuntu udakosa nta kibazo ntarebe none yego sawa ibintu byose twakoranye utuntu twose nagukoreye ngiye gutyo ndamwe turabizi ntango wajya gumemba ngenera basi utwo dufaranga twitike wamaga wenda tuvuge nimba akenshi hano i Nyamirambo yego akenshi akubona kumpamagara iwe iwe akenshi niwe niho nagiye cyane kabisa yego ntiyajyaga ndengereza inote y'ibi bitanu kandi wibuke nagiye kugenda nakoresheje yanjye we yayamaga iyo ntashye yutashye ya bitanu ubwo wahita gukuramo ayo wakoresheje ugenda ugakoresha ayo ukoresheje ugaruka kandi usigarana zeru kugenda kujyayo sinajyaga munsi ya bibiri ubwo n'ubundi yaguhaga ni nk'aho yaguhaga itike gusa watahiraga zeru n'itike yagusubizaga andi witegeye ugenda ntayo kugaruka warakubititse kabisa amezi agera muri atandatu ni uko nguko wakoraga kandi ufite famiye ufite umugore n'abana uri kwitangira umuntu uvuga ati uyu muntu najya kumuha umushahara byibura azashyiramo imiyaga kuko muri icyo gihe kuko tutakoranaga buri munsi yego nyine ubwo yabaga atamamagaye abaga nibereye mu tundi turaka nkaca no muri saro nkiyogoshera yego utwo dukeya ngo yamamagara ugahita wataka bigenda gutyo namubwira ati
Bro, ibintu byose twakoranye nagukoreye kuva A Z yego ngiye gutyo mbese unjugunye nyine nk'umwana yego arambwira ati mm-hmm. ngo nango nakureka gutyo niwe wabyivugiye nango nakureka gutyo genda umbarire ibi akazi kose twakoranye yego ibintu byose twakoranye yego ubibare ume fakture mwishure yagwaye mugi ati nyitwaye mu mwikomo ukore fakture ibintu byose twakoranye mwishure utazagenda unyitwaye mu mwikomo ha ko kanu mukumve neza yagwaye rivugiye ati ari bizo genda umbarire ibintu byose twakoranye ume fakture mwishure utazanyitwaramo umwikomo komeza tugende ibyo ngibyo nabyo mwishye ndavuga ati okay sawa ndagenda mu rugo yego mbari ibintu byose twakoranya nsubira no mu ma social media yenda zenguruka byose ndagenda mbireba ubwo ngubwo hagataho hari ibintu nasimbutse nyine kuko ndi kuvunagura ari ibintu nasimbutse ari amajoro naraye nirukanga ku biganiro bye yego ibyo nabyo nibyo dukenerega abantu bashobora kuvuga ati ari bizo ni igisambo dukeneye abantu ibyo bintu byose babimenye bavuga ati bumve koko ibintu wakoze byanaje gutuma turi ku kindi kiciro turi bugeho cy'uburyo byaje kurangira channel ya Goyindi bigize ikibazo turashaka kubanza tubwire ako kazi bakumve nabo bavuga ati ari bizo n'ubwasa by'imbabazi sibyo ariko ibi bintu yakoze byatewe n'iyi mpamvu n'iyi gahunda ari bizo w'ibisimbuka bivuge byose ayo majoro waraye byari bimeze bite ayo majoro rero reka mucemo gato bicemo gato ayo majoro ni muri cyagihe ibiganiro mwabonye yakoraga avuga ngo Yago TV show ingiye kugikorera muri studio yego ngizonya gukora mu CGT yabiganiro yakoze nabiraya ha majoro ko nanga ari njye wabikora nanga ari njye shootinga ari ya kurizere nibo yabishitingaga bakabyeditinga bisa mu kubyeditinga bigatinda yego ikibazo cy'imashini zabo yego njyewe ubwo ishingano nari mfite kwari ukujya kwari ukwicara ngategereza ibyo biganiro yego bakabima nka cya prodding njyewe naricaraga yego kuva ikiganiro bakeditinga kugeza kirangiye ukajya no kujya prodding kubeditingaga bizima naharaye amajora ya atatu arabizi kuko najyaga muha update aho bigeze nkajya musobanura ati biri byanze biri kuzima arabizi n'abantu baho ngaho kurizera barabizi they know the truth barabizi I'm not lying wendo umuntu utabizi yagira ngo uri kubeshya muturage uraho ngaho utabizi uri kwirebera ino video yagira ngo ndi kubeshya ariko byibura ari abantu bake babizi bababizi ko ibyo ndi kuvuga koko ari byo bababizi ko byabayeho yego cyane abantu bo kurizera yes abizi ayo majoro narayaraye barayazi kabisa nkataha mu rukerera bro utaraye nicaye bari umudamu mu buriri umwana mu rugo bari kweditinga nabo bajama tukayatwicaye yego nasize umuryango mu rugo wonyine we ariwe araryamye yego nyine ibyayo majoro nuko bimeze hanyuma bimaje kumera gutyo maje kumukubita fakture yose ibintu byose maje kubibara na za lyrics zose namukoreye n'ayo majoro yewe narayabaze mbese nakantu na kamwe nigeze nsiga inyuma zitwakoranye ndabibara bihwana na miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu ndabimubwiye ati nabaze biri kugwa muri aya hano ubwo ari make amezi atandatu ukorera umuntu miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu amezi atandatu ararenga hafi umwaka umwaka ukishyuza umuntu miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu mu mwaka wose urumva aranseka cyane avuga ati wacyana we nanga ari uko banshakiraho amafaranga
urabona waraje kunyiriraho heza guhinduka araguseka cyane ati yavuga ati yo manyi birababaje listen birababaje gukora umuntu umwaka numva nyine birambabaje ndavuga ati yago ibintu byose nakoze ubiciye amaso sorry man urabifashe ubigize nka ntacyo nakoze kwe yagora gusubije ati nanga ruko banshakira amafaranga ati nanga ruko wanyiriraho ati nkubwize n'ukuri nani igiceri cy'icumi nzago ikwaza kubwira nta n'igiceri cy'icumi nzaguha mu mwaka tumaranye ukora nta n'igiceri cy'icumi nzaguha ibyo bivaho ndamubwira ati yago kweri ibintu byose nakoze kweri umwaka wose nkugenda nta mushahara naki na no kuvuga kwa kundi umuntu agukorera kana atakira gafanta yego ibyo bintu bitarigeze binabatakira gafanta nta amafaranga yitike wamaga gusa yego koko itamubwira mitamwibutsa ati koko ko wambiye ngo community yawe wicagenga amadolari 500 yego icyo giciro niwe wakishyiriyeho na muno kigushyiriyeho yego kuko ni byawe yego gushyira giciro ushaka naho ngewe nguhaye igiciro cy'ibintu byose nagukora none nubwo ari ni giciro cy'ikintu kimwe wenda ngo nakoze ikintu kimwe ngiciriye amafaranga wararondise urabigabanye mu mezi arenga ngahe hafu umwaka ndamubwira ati sawa urayanyine wati noneho wowe nk'umuntu ushyira mu gaciro tekereza noneho wowe umva none ndabyemeye umva nushaka uvuge ko nkwiye ni note ya 500 ndayake noneho wowe ndebera yo nkwiye ariyo nige tumaranye uko twakora uyana noneho wahise ubyoroshye uravuga ati okay yago noneho wowe ngenera yo umva nkwiye ngenera umva nkwiye voice note arayumva arakwa yayisubiza nyine bira arakwihorera aranyihorera ariko ubwo uracyafite access kuri Yago TV show oya cyo gena ngo nari nyifite ubuka ki machine nayo imusubije eh yanagukuyeho ubwo urumva ari yagukuye mu kazi eh urumva birangira yagagukujeho ndabyihorera usabirambabaza haciyemo uribuka ko nyuma yuko mvuyeho haje haza ndi mujama ndi mujama arakora akorana nk'ukwezi abarongi aramvugisha ubwo ni twaherutse tuvugana ubwo yayanyimye tuheruka tuvugana ubwo ndamwihorera nikomeza nikorera uturaka twanjye nkajya nikoza n'abandi bakozi nari nifitiye umudiaspora wanjye wabaga muri Amerika wakoraga amavlog naramweditingiraga yego uravuze uti wahise yago umwihorera avuga ati yago nyine aramejeje nihomba homboka kamwihorere wigira muri gahunda zawe utangira kwiyogoshera no kwihigira ubundi buzima ibya Yago TV show ubivaho no gukora utwo turaka tw'aba diaspora igihe twabonetse ikomeza yego hanyuma icyo gihe nyine yari yaranyirukanye tutanakivugana yari yarazanye undi mujama ariwe bakorana yego urizere bakoranye nk'ukwezi kabisa uwo mujama ageraho ava mu kazi arongera aramvugisha aratinyuka buretse gato tubwira abantu nyuma yo kugusezerera nta nimerekeza nta n'ikintu aguhaye waramwihoreye warakuye ya maso aratinyuka araguhamagara komeza yego yaramvugishije kuri WhatsApp ati wagwan mfite akazi ati wapi ati none ko ari umuntu ushaka kuguha akazi ati ntarebe ibyate wati wagashoboye ndabona ati byaterwa n'ibyari byo ari ibintu ushoboye ndagakora yego ati nako kweditinga gushutinga no kwa prodding urabizi ko ibyo ari ibintu byanjye bizi ati sawa ejo saa yine uzaba ngezeho mu rugo dukureho n'urujijo urumva yagamaze kubona ko ushoboye akazi uko ari no guhamagara ngo aguhe akazi cyangwa se agushakira akazi ahandi hantu
yego twagiye urumva mba nikojeje we mu rugo we mu rugo tuba turice turaganiye nge ubwo urumva nagiye nziko mu mutwe ari umuntu agiye kumuza nawe ngo nkora akazi yego hanyuma turice turaganiye abagarutse kuri bya bindi byabaye ati buriya koze ikosa ati kunwamagaye ngo nca kukuhandi mahirwe akubuke mu gihe cyose cyagishize naramurakariye pe yego naramurakariye cyane cyane ariko numva ariko naho bigeza biragaragara yagwa gegeje abandi bantu asanga nago bakora nkawe nago bafite imbaraga nk'izawe nago bita ku bintu nk'ibyawe ahitamo kuguhamagara oya niko bigaragara simbizi nimba ariko wenda kwatabimbwiye se sinzi nimba ariko bimeze oya niko biri kugaragara kuko niba ukoranye n'abandi bantu bakagenda mu kwezi kumwe ukagarura wawo ndi wirukanye urumva ko byanga bikunda umaze kubona inajize ndetse n'akamaro yaragufitiye yego hanyuma agaruka ku bya bindi ibintu wakoze twaganira ibintu byinshi cyo gihe uwo munsi wane nge nagenzi ko ari umuntu agiye kumuza nawe bitunguranye twese tunasubira mu kazi uwo munsi kabisa mpita nyine nkomeza n'akazi ubwo icyo uwo munsi nabwo twumvikanye noneho bagiye kunshyiriraho umushahara zajya memba iry'itanu ariko yabona ngo nkora neza ngo yabona nkora neza bikazazamuka kuko nge nari namubwiye ati uzajya uma desi ati aravuga ati uzajya ngo irye itanu kuko nibigenda neza nzakuzamura yego ewa tubavanye tubinonosoye dushyize n'umushahara yego ariko wibuke ko shana inararakaye pe inararakaye nagize umujinya umwe mubi avuga ko ari umuntu urumva rugifite umunabi rwa rukundo wakundaga yago waramwanze urumva ko akwitangira akazi byaragushizemo birumvikana men wumva nyine nta cyiza wabikuyemo na esprit wabikuyemo kabisa ubona araguhamagaye ahita gusubiza mu kazi akwemera n'umushahara w'iry'itanu uzongezwa nyuma y'ukwezi cyangwa igihe runaka hanyuma icyo gihe nyine tuhita dukora akazi yego urumva nyine icyo gihe nahise nsubira mu kazi ubwo nsubirana na access mwemeranyije iry'itanu ubwo urumva nahise nsubira mu kazi ariko se tutararengaho no guce mu ijambo ya yandi ya mbere bwerere pe yarayakwambuye pepe nkubwiye ukuntu nagarutse nuse ibya mbere nyine nagarutse se aje nje kwa nagarutse nje ngo ayame nagarutse ambwira ibindi ubwo nyine ndya nshaka kumvikanisha ko na yandi ya mbere ataya guhaye ayampaye yego twagiye urumva abagushubira access niho wari ugeze eh ansubiza access nyine tujya mu kazi turakubita ariko mu kunsubiza access nyakubita mu machine yanjye yawe nashyize mu machine yanjye yego gukora akazi kuko muri cyage twamaze nyine ndakivugana byararangiye natekerejemo ibintu byinshi bibi bitari byiza bibi cyane bitewe birumvikana nk'umuntu nagiriye mu mutima mubi ntari mfite yo birumvikana bro birumvikana yandemye mu mutima muri njye nigeze mvukana rwa rukundo wari ufite rwaje guhinduka ikindi kintu yandemye mu mutima ntavukanye mubi cyane muri icyo gihe nyine twamaze tutakorana nyine nagiriye umutima mubi wo gutekereza nabi yego gusa imana imbabare kandi nawe mbabarire man urumva ndakumva bro man be patient kabisa birumvikana bro n'abantu bari kutwumva babyumve nawe mbabarire ndetse na ako yaguteye umutima mubi n'umunabi kabisa nyine niho nagiriye umunabi niho nagiriye umutima utari mwiza urumva muri icyo gihe nsubira mu kazi yego ibyo bintu byari bitaramvamo yego hanyuma byabinatanya nkubwira ukuntu mbere nari mfite ishyaka no kwitangira akazi n'iki yego byageze aho birashira nyine binjiramo kubera icyo kintu cyabayemo kuko yanteye narwaye depression yaguteye depression warwaye depression kabisa kandi birumvikana muri icyo gihe ya tute kivuga nyine yaranyirukanye naramwihoreye n'iki sha narwaye mo depression kabisa nyine yarantengushye tunamufataga yego
byanteye shoke byatari yego urumva ibyo nubwo mu gihe mutakoranaga wari umufite ubugome uvuga ati uyu muntu none ngize nk'amahirwe nk'amufata cyangwa se namusa wagira ngo ari uri mu mutwe wawe nuko nguko natekereza ni ukuvuga ngo urumva uburakari wari ufite ni nka kwa kundi ucika inari mukongera mugahurira imbere urumva iyo nari nago wayicika nubwo ngo waragarutse ari kugaruka waramaze kugira urwango rwa rukundo rwarabaye urwango nyine na esprit urumva yaguteye depression umwaka wose ataguhemba none nagwa kandi kaza ariko nanakwereza ko ashaka kuguhemba na ya mbere niyo yaba ari makeya nyine mutangirana uri muri iyo conflict yagusubiza access wishyize muri channel yawe uburayifite urayicaranye channel ya TV show hanyuma komeza kwenyine twarakoze kwa gukunda akazi kwa kwitanga rwa rukundo rwari ruhari byarayoyotse byaragiye nyine muri icyo gihe akazi ntango kagenze neza pe yego ntango kagenze neza nawe arabibona yego agera haramagarika turabibona ko akazi katari kugenda neza nawe nuri kwa prodingira igihe ibiganiro biri kujya aho saa cyenda z'ijoro yego iki ndabivuga ati nanjye ndabibona ntabwo wari ugifite ya hard working za mbaraga zo gukora akazi yego ndabivuga ati nanjye ndabibona nanjye ndabibona ko bitagenda neza kuko wibuke ko na mutware harimo ngo nongeye kugufatisha yego nanjye naguhemukira ubwo nyine byari byarangiye nongeye gufatisha ubwo urumva umva imana yari igusubirije ya masengesho wasenze mu buhemu uvuga ati imana nubwo yagamemukiye ninongera kumufatisha kuko mvaga bitanashoboka nibyongera ntago azancika aha ubu uramufatishije rero banda yamufatishije nyine ubwo akazi muri icyo twakoze nk'icyumweru akazi kaba karahagaze nyine ahita amagarika ati ibintu ntabwo biri kugenda neza azanye undi muje no gusimbura uriya nyine bari gukorana Valens yego abantu uwo munsi shooting ibiganiro byanyuma yarahari kabisa abana nahagaritswe nyine bitunguranye biri improvise kabisa bantane byiteze ariko sibyo ko njye mu guhagarikwa kwa kundi ngo bakwirukana ngo kumvura n'ubundi na gahunda wari ufite yego nubishije ntacyo nibisanzwe just ati naribi umusara nambwira ati ndi mu cyumweru gitaha ko nyine yarategereje kubona amafaranga yego ati nzakoreza udufaranga wenda tw'iminka nzakoreza nka 50 wenda nk'iki cyumweru twari tumaze dukorana yego ati narebe ndataha yego kuko ko nari nifite access mu mashini yawe yanjye ndabizi mara nk'icyumweru yego wipoweye igutekereza what a kind do ubugome yagukoreye kunaguhagaritse ubwenge inyuma nibuka ibintu byose yagukoreye byose noneho nafataga ama voice note cyo gena ari nyi afite ubugome yagukoreye voice note uracyazifite oya nazo nyifite iza kuzifite kone yanjye yageze aho irapfa yego irapfa nyine ndayiformata nta kibazo ubwo uri kwibuka ubugome yagukoreye noneho nibwo uri kubumedita neza nasubizaga inyuma ama recording ayumva kumvishaza men kumvura babaye kabisa aho rero niho byahise bitangirira icyemezo wa mutima mubi nakubwiye wanjemo yego nawo navukanye buri abantu bahindura abandi yego nta muntu uba waravutse ari umugome yego nta muntu uba waravutse ari mubi yego abantu nibo bahindura abandi yampinduye icyo ntaricyo yego yampinduye umugome gusa nangu yampinduye umugome ku bantu bose kuri we yego kuba umugome kuri we apana ku bantu bose abantu basanzwe banzi barabizi ko nari biryanye na n'ingeso mbi ngira abanzi baranze kereka batanze nibo wenda mushobora kuvuga ndabizi kandi abenshi muri buze kunuka ariko ntaribi rwose kunuka n'uburenganzira bwawe yego sibyo ndekukumva ariko abanzi barabizi ko na ngeso mbi na mutima mubi nake we yampinduye umugome kuri we yego hanyuma nibwo nahise mpindura biriya byose mwabonye yego Mr. Giveaway
kuri AdSense nkakuraho contact bank account yiwe nkashyiraho iyanjye byose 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 ndahindura hacamo pa urumva ahantu noneho ruzingiye gukanya ibintu byahise bihindu kuhita uhindura chano izina konti yayo uhita uyikuramo ushyiramo iyawe muri make chano yahise ibi yawe iti yitwa iyawe ku buryo yagona nahantu ari kuzongera kuyikura yego ahahantu hanyuma birarangira abatanze ikirego kuri ribu ndabibona nakurikiranaga amakuru akantu ku kandi na akantu kancikaga yego ndabibona ndetse ndayikumana hacamo nase akabazo k'amatsiko nyuma yo guhinduriye chano na nubwo avuganye na yago ati aguha amafaranga yawe yose byibura umusubize chano ye cyangwa na nubwo yarazi ko ari wowe ugifite wabikoze ukakuyambwiye ati mu kimwe gitanda akwereza nk'agatsi senkani yarakaguhaye niyigeze akamo oh my god what the fuck niyigeze yongera kumvugisha nanjye kwa plan nari nifitiye sinongeye kumuvugisha kuva icyo gihe cyose ni naho uwo munabi wahisuza ukavuga atari ku bundi mworoye miki reka mwereke aho nyikuraho nyikuyeho yego nyine yatanze ikirego haciyemo nk'ibyumweru bibiri yego ibyo nyine ubwo yari igikurikirana igikora amaperereza bagera aho baramfata yego numva kumfata nemera icyaha yego saba imbabazi yego ndanayisubiza cyane y'abandi ndayisubiza nayibasubirije kuri ribu yari ari kumwe na Rick Rick yego ndayisubiza usaba imbabazi gusa yari yarakaye yego afite umujinya mwinshi cyane kandi nawe rega wari warakaye nonese wowe n'uwabikoze urakaye nawe wabikoze urakaye nta murenganya nibyo kurakara nibyo namurenganya sha nyine ubwo kuri ribu baramubwira ati ko wabonye ibyawe nubishaka umuhe imbabazi yego ubwo kumpa imbabazi byasabaga kuzandika inyandiko mvugo bazisinyaho ariyo fotokopi irangamuntu ye bakazishyira muri dosiye yego ibyo nibyakorwa ntiyabikora bahita banjyana kumfunga gisheni kugufunga imbabazi yarazi kwima bigeze aho ngaruka muri ribu yego ngiye kuvagiye kunjyana muri parike bahamagara yago niyumvira ati si uno muntu wawe wamuhe uko wamwemereye imbabazi waje ukazimuha yagara avuga ngo ndaba mageze mu kanya nge muri ribu abarambwiye ati yego yari hamagaje imodoka nyine igiye kunjyana kuri parike ya Nyarugenge mbangiye muri parike ya Gataraza nageze mikoreko ndamubaza ati se biragenda bite ati ntegereje yago kwaza wiyumviye ko ambiye ko agiye kuza yego ntari nshyize mu modoka barangira nuko byanye muri parike uwo munsi parike niyambaza ngenda ntabajijwe ubwo yegereze mikoro nari mfungiye kimihurura yego ubwo banywe kimihurura bahita bananyimura banjyana rweza amenyo yego uwo munsi sinabazwa bahita banjyana kuri sitasiyo ya rweza amenyo bariho noneho mfungirwa yego umunsi ukurikiyeho bansubiza muri parike yego noneho ndabazwa nsobanura ibintu byose ko nagenze nemera icyaha nsaba n'imbabazi yego noneho mbwira umushinjacyaha ati umuntu nawe nakoreye ikosa yemeye kumpa imbabazi umushinjacyaha abarambwiye ati muri dosiye yawe nta mbabazi zirimo yego kandi uri kuvuga ko bagwaye imbabazi birantungura kandi igihe navuye kuri rebu yagari kuvuga ngo unyandikiye imbabazi yego umushinjacyaha arambwiye ati genda umuhigo umuntu wakoreye ikosa kwandikira imbabazi uzizane yego ufungura utahe genda abo mu rugo ndababwira ukuntu ibintu bimeze baje kunsura kwigeze ndababwira ati mushake yago gane yawami anyandikira imbabazi yego yago abibamba kabisa arababwira ati nta mbabazi muha bagifunge yabivugaga ku munwa bagifunge kabisa imbabazi ariko kubishyira mu bikorwa kibanze cyumve bagifunge kintu yashakaga ngo banshyire ku itangazamakuru ngo mbone ko ngo mvuge ibintu byose uko byagenze ngo mvuge ngo nabo ngo nakoranye nabo mu bintu byose wumvishije bigeze wumva abantu navuze nakoranye ngo nabo kabisa sumvishe ikiganiro cyose kirasobanutse rwose ibintu byose ni yago hari umuntu ni yago wakoranye nawe ahubwo
ni yago niwe mwakoranye nakoranye nawe yego urumva mugiye kwitangaza makuru ngo mvuge ibintu byose nsobana abantu twakoranye ngo sinabikora ngenyine ndavuga ati se umuntu ndafunze ndajya mwitangaza makuru gute ibyo bintu ko bitari bukunda yego akajya saba ngo TikTok ngo muhe password ya TikTok naiza nimu ngo oya ibyo byaje nyuma ashaka na ya TikTok yawe yabahuje kuyitwara TikTok byaje nyuma bijeje ubu ubwo turi gushaka kufunga ubute rero bijeje ubu byaje kuzibukira ko bijeje ubundi hanyuma aba yanga gutanga imbabazi pe arabyanga arabyanga na uguma mu gihome arabyanga kabisa mu rwa mwirukankaho arabyanga ngera mu rwanda babwiye ati mu mwihorere cyo mu mwihorere naribe tukurikiza amategeko kwa amategeko abigena nta kundi nubundi urumva nakiza ncakira ubushinja cyaburonja buramamagara inshuro ya kabiri yego nayo mpamvu natinze muri gereza yego ubundi ubushinja cyananga ubujya buguhamagaza kabiri yego bamushinja cyaba abarambiye se ko nagutumye imbabazi ko mutazizanye ati ndamubwira ati umuntu twara mu buzi yego nashaka kutuvugisha niki kwa ko muri dosiye nyine habarimo nimero z'umuntu wakorewe icyaha umushinja cyara mwihamagarira yago niyafata telefone arongi amuhamagara bwa kabiri niyayifata yego bakode nyine atajya afata amatelefone urumva ushinja cyaha arambwira ati rero urabona umuntu yanze kutwitaba ati rero nimba yanze kukwembabazi ngo utageze mu rukiko kandi ikosa uryemera unasaba imbabazi yego ugomba guhanwa ati mucinwe ni zamba ako ibintu by'imanza n'ubwa mbere nari mbigeze ntabwo wari ubisobanukiwe nari nzi ko nyine bagiye kumana bakamfunga akankatira arambwira ati ikintu ngiye kugukorera tugiye gushyikirana amasezerano arabanza nsobanurira hari amushinjacyaha barabanza nyine bakagusobanurira itegeko riguhana niri amate nyine ayo masezerano icyo avuze baranza bakagusobanurira nyine kugira ngo ubisinye ubizi ibyo ari byo numva ayo mategeko ni sawa kuko ayo masezerano nako numva ni sawa kuko azatuma nsohoka kuko washakaga ikintu kigukura gereza kuko numvishe baragukati imyaka ibiri isubitse yego ewana urumva numva ayo amasezerano ni sawa nibwo twagiranye amasezerano n'ubushinjacyaha ndayasinya ubwo icyari gisigaye nuguca mu rukiko kujya perezida w'urukiko ashyireho inyundo ya nyuma n'amasezerano bira byose mwabonye by'urukiko ibintu byaciyemo inyuma mutamenye nibyo ngibyo by'ukuntu nimwe imbabazi ngera mu rukiko bankatira imyaka ibiri isubitse muri umwe ngeraho nyine ndasohoka gutyo ako ngiye natungwe no kumva yagwa ari kubwira abantu ngo yampaye imbabazi ngo niyo mpamvu ngo ntari imageragere bivuze ngo nta mbabazi yaguhaye ahubwo imbabazi nuko bagukatira imyaka ibiri isubitse nimba aha bumva iki kintu neza abantu muzi amategeko murabizi yego murabizi ukuntu ibintu bigenda yego ibintu bya propagandinga ni propagandinga z'uwatsi sinzi ukuntu babyita niwa ngo ntambabazi yago yaguhaye warahanywe amakosa wakoze warayahaniwe narayahaniwe imyaka ibiri isubitse muri umwe babyumve neza yaza kumpa imbabazi ntabwo bari kuguhana ntabwo nari guhanwa ntabwo nari kugera mu rukiko yego mubyumve neza abantu muri kuntera amabuye mubanze musobanukirwe ibintu bimeze bite mumenye n'amategeko yego nge muri gereza nigiyemo byinshi bura gereza ni ishuri cyane ni ishuri ariko nyine ritari ryiza man nigiyemo ibintu byinshi nigiyemo ikintu bita itegeko bro sorry kabisa man nyine bigenda gutyo narabibonye abantu batabizi niyo mpamvu twakuzanye ngo abantu bakureho urujijo urumva biriya bintu none biriya bintu ntambabazi babimenye ntambabazi yago yaguhaye urukiko rwaramuhamagaye ngo kubabareba kure bikiri kare arabyanga urukiko ni ubushinjacyaha arabyanga
kandi abantu bamuhamagara ku rurima kemera ko imbabazi agiye kuziguha ariko inyandiko yanga kuyitanga pe abibamba mpaka ngo ashaka ngo nkora ma interview kandi mfunze mpaka urakatirwa umaze gukatirwa ukatirwa imyaka ibiri subitse muri umwe ubona gusohoka urakatiwe urafungwa ugakanye tukumenye uri mu gihano ikosa rimwe wakora mu buroko cyane bivuze ngo urujijo ruvuyeho nambabaze yigegeza gusabira ntanubwegeza ashaka kuziguha imbabazi ari kuvuga nazo yampaye icyo wakoze wateye intambwe uza kumusaba imbabazi reka mba imbabazi ari kuvuga ngiye ngo mwumvishe inkomoko yazo yego nazihawe n'ubushinjacyaha yego nako sinanavuga ko ari imbabazi warahanwe wowe warahanwe ni wahawe igihano ni igihano ni igihano ariko nyine kirimo amahirwe ya kabiri kirimo amahirwe kubudi hanze ukora ibindi wakomeza ubuzima bwo hanze nuko nyine story imeze muri kubona ibiganiro ari gukora ngo yamaye imbabazi pole kabisa abantu mutari muzi bibiri behind nuko bimeze pole kabisa ka ngubwira kuri wihangane bro umwaka wose wakoze nyine uhembwa igifungo sibyo kwitangira akazi n'urukundo uhembwa ibyo bintu ibyo kivuyeho nyuma y'ibyo byose abantu batari bazi abantu benshi arabakwangishije uko abantu bose bazi ko wamuhemukiye ariko nizere ko umuntu uri burebe iyi video oya kumuhemukira ko narahemutse warahemutse ariko nawe yarahemutse narahemutse ariko nawe warahemukiye ariko ndasaba n'imbabazi narahemutse nawe yampemukiye yego ariko nje ndasaba imbabazi okay imbabazi zawe zumvikanye mwana umusaza rwose imbabazi ndumva zikwiriye sibyo byonyine no buri mu gihano hanyuma ikindi kintu nakubwira cyo ni kimwe nyuma y'ibi bintu bya yago man njyewe kuri side yanjye nayo ndaza kureba akantu ndibuze kugukorera mu bushobozi buke mfite ntago ndi bunini cyo ndibuze kuguha nyine buraza kucyakira si ngombwa kukivuga kuboko kw'iburyo gutanze kw'ibumoso ni kukabimenye hanyuma rero nyuma y'ubuzima uciyemo bwa yago ukagira muri gereza uri umuntu ufite umuryango nakazi ufite ntaki ndashaka kugira ikintu bisabira abantu muri rusange ndetse ubabwire iki kuri ku mutima urumva abantu bakugomba iki bagufasha iki kugira wongere ugaruke mu kazi uterere usubire mu buzima busanzwe nyamuneka kugira ngo noneho nizo kumfri abantu bazikureho bavuga ati aribizo ibi bintu nyine byarabaye nta muntu udakosa twese bro twese nago turakosa sibyo turemye mu mubiri w'icyaha sibyo umuntu anytime arakosa nanjye kuri imbere ndakosa nayagarakosa n'abandi bantu muri rusange turakosa kintu nakwisabira abanyarwanda cyambere ndabasaba amasengesho ndabasaba amasengesho yo kunkomeza kuko ndi mu bihe bigoye ikindi nabasaba nyeneye ubufasha aho mfunguriwe ibintu bimeze nabi nakuntu mu rugo bimeze ni njyewe umuryango wari ufite madame nango akora kubera ikibazo cy'umwana mutoya yitaho ni njyewe wari uhari nyine ureberera umuryango aho mfunguriwe ibintu bimeze nabi pe ndasaba mumfashe waba icyo uri bubone buriya umuntu atanga uko yishoboye icyo uri bubone ntango ndi bugaye kandi numva yamakazi nta kibazo nimero yanjye ni 07 1 7 11 51 51 murakoze Imana ibaho umugisha kubyo uri butanga ibya byose yewe n'ibitekerezo nacyo kiba ari inyamibwa n'inama nabyo yari inyamibwa murakoze Imana ibongerere
Hanyuma rero rwose ngira ngo mwumvishe imuzi n'imuzingo ikibazo cya Yago na Alibizo cyangwa se ikibazo cya Yago n'uwahoze amukorera akoresha imbuga ze nkoranyambaga yasabye imbabazi yatubwiye byinshi ku mikorere na Yago mwabyumvishe ngira ngo namwe muraza kutubwira Big Energy muraza gushyira muri comment mutubwire uko mubibona hanyuma rero ibiganiro nakagaruka ni kuri Sana TV Show kora subscribe like share and comment kugira ngo ibintu bize kugenda neza rwa muhungu wanyu Mr. Love him sweet jagela my people see you next time ciao ciao.